There was once a day that I would pray for you. Yanze kutugura. Ese wowe wari uri mu biki? Umwibonekeza. Wowe se wari uri mu biki? Wowe wari uri mu biki? None utwo Ese tuguru wajyaga twari kumwambika twumye. Sha, noneho uyu munsi amakuru ndayakura hera. Nirutse imisozi yose. Banyarwanda, mwumve ngo bino bintu biravuna. Burya amakuru nimubona bamaze kuyahuzahuza, umva, mujye mumenya ngo bakoze akazi kagoye. Nk'ubu ngubu nkoze urugendo rw'amasaha 2, nabuze ahantu hari indangamirwa. Murabizi, abenshi mwarambaje ati: "Ni hehe twabona amakuru y'indangamirwa? Ese zibayeho zite? Ese bajya mu buraya bagamije iki?" Rero ayo makuru niyo nshaka kubashakira, ariko ntabwo biri burangire n'ayabahaye. Bite? Ni byiza. Bimeze bite se, man? Ni sawa. Witwa nde? Egera hano umpe amakuru neza. Amakuru nese ngenda yafite. Witwa nde? Njyewe nitwa Mr Chari. Rero hari ikibazo nashaka kukubaza. Ahangaha muri aka gace niyo nabona indangamirwa? Urashaka ngo urangire indangamirwa? Indangamirwa ni iki? Ni indaya. Ni indaya zindi zimansura? Za zindi zigurisha nyine, ntabwo ari ukwimansura, man, zigurisha. Ushaka kugura se? Wowe nshaka undangire ahantu ziba ziri, nta kindi nkusabye, sibyo? Ugiye kukurangira gutyo gusa se? Niba ari nga sister wanjye ukora umwuga w'uburaya ngakurangira? Ugomba kumbwira ati: "Nshaka kugura." Ko noneho iki ngaho basi igende niba nta kintu ushaka kumbwira. Gusa amakuru ushaka se? Ni amakuru nshaka nyine. Kandi uri umunyamakuru? Yego. Gusa reka nguhereze amakuru. Ariko ntubabwire ko ari njye uyaguhaye. Naribi. Hariya hantu indaya zari zinyishe. Yego. Ngewe reka nkubwire. Nari ngiye kugura, ngeze nsanga zirimo ziragwana ngo ngaho ngeseta yanjye, ngo ngaho ngurisha, ngo umwe ngo baramuhenda, ngo abagabo baraza bakamugura. Zari zinguye mu muka, ubu ngubu mbavuye ndi kwirukanka. Yego, ni hehe se handangira? Ariko inama nakugira, nawe ntutagenda neza. Sha, iyi myenda baragushanyagurizaho. Handangiye naribi, njye ndizeye. Dore dore, ni ugukata aka kayira gutya. Hari ahantu hamwe hari ivoka. Aho ngaho niho ziba ziri. Sawa sawa, naribi boss, sawa. Ako uzagura akantu. Nzakagura. Sawa sawa. N'abanyarwanda bakakugurira baba bankurikiranye. Kumi ukora ku kinyamakuru? Eh. Cyitwa ngo iki? Cyitwa Rwiri Media. Rwiri Media. Cyane, sawa noneho. Sawa. Noneho kapo. Reka nanjye nzamuke imyenda. Sawa musaza. Utu tuntu twawe twayagaruje wajya Aya kutwambika marinete n'ibiki? zikari mu diaspora. Nk'uko bisanzwe, ahangaha ni kuri Rwiri Media, ni hamwe mu hantu bategura amakuru atandukanye. Mube muretse, ariko mube muretse nibwiye abanyarwanda ikinzanye hano. Ahangaha nari maze, ariko bese nari maze Nuko utangira ubantwara, mbabarira. Karibu kiriya. Mube muto, mube muretse. Se nk'iri shyano rirambaza. Uyu muntu Karibu turi kiriya. kumubaza iki? Turi kumubaza iki? Nari maze igihe kinini ndimo ndabaza ahantu nakura indaya, ariko ubu noneho nahabonye. Nje kugira ngo mbahe amakuru arambuye, mbabaze imibereho yabo, mbabaze n'ikintu gituma bishora mu buraya. Aba bose muri kona rero ni bamwe mu bantu bihaye icyemezo cyo kujya mu mwuga w'uburaya. Urimo Karibu uravuga. kiriya. Bimeze bite? Karibu kiriya. Mumeze neza? Tumeze neza. Njye nitwa Rwiri, nkaba naje gutara amakuru. Nanjye nitwa Keza. Karibu. Mwese ko mbona muri kwimanyagura amakuru gutyo? y'iki? Njye ntabwo nje kugura indaya. Ubwo se ukaba uje gutara amakuru y'iki? None Nyine ntabwo njyewe biranze. nje kwereka Ese abanyarwanda. umunyamakuru umeze nkawe ni uwa Waneye umwaka kuva kare. Ase bite byanyu? Wowe wawuniye ahantu Usigire wagira ngo iseta yawe wahamagiye. nigendere se. Oya. Umwana we waba ukoze iruke. Umva nyine, umva mbabwire, umva Gira iseta yanjye ugende. Ako kukiza Okay, indazi. ngana nawe vuga twumve. Nginyi, niba nginyi. utagura ikandida. Nshaka munyemere tuganire. Mufite ikihe kibazo? Cy'amafaranga. Ko muri gutongana nyine Twabuze amafaranga. None se wowe kuri gutongana n'uyu mukobwa kandi mbona ushaje kumurusha? Ngize nte? Urashaje. Inde ushaje? Wowe. Reka mubwiye ngo iki. Uzi ngo ntabwo nabisubiramo. Ubuse ntabwo wanyemera? Njyewe Ngo mubwire njye ndi ikintu ngo umunyamakuru. dupfa. Ngo abagabo bose baje ngo barantwara, ngo ngasigara no wenyine. Yego. And cause nuko nyine like njye ndacyari mushya Si chérie. ubundi ntabwo aba abona umuntu ari gukompeta nawe ukuntu ameze. Nasi iyi seta ahagaze niye cyangwa yayinsanzeho? Ni iyawe. Yazagiye se ahiwe? Sawa. Ni iyanjye nyine. Ni iyawe. Ni iyawe turabireba. Ni iyanjye. Mwese umaze iminsi utarya ku buryo waza Ni gutongana. ukuri pe. Umva dani, ntabwo bikureba. Iminsi iba igiye kuba 4. Utarya. Iyi. Oh, humura, ndakugura, sibyo? Wenda kugura nubwo naje hano nk'umunyamakuru, ariko ndereka. Karibu Oya. kiriya. N'uyu ngura, sibyo? Wowe kuko urumva umaze igihe ubatwara, umutwara abantu nyine b'abagabo. Ngaho karibu kiriya, nawe uri umugabo. Njye se uri kubona ndi umugore? Ubwe kaje gutara amakuru. Nje Kaje guta gutara amakuru. Ntabwo yaje kugura, yanyemeye nyine, Reka agomba tutamupfa. kunyemera. Murihangana rwose, indaya ntabwo Niryoshye zijya ibintu zitanga umwanya ngo umuntu avuge. Nawe rero utubabarire. We nakubwiye ko nkugura, wigira Nanjye ikibazo. ndabishaka, ndabitegereje. Tegereza. Akagabo karyoshye n'ibintu. Rata mbwira mu magambo makeya, ubundi uyu mwuga kuki mwawujemo? Abakobwa beza nkamwe. Reka nkusubize. Ama? Reka nkusubize impamvu uyu mwuga twawuje. Twabonye nta handi twakura amafaranga. Mubona mwaza mu Burayi. Ni ibi pe. Ubu se ugiye Uzi uri kumva guhinga twayakura. hano ko mbona hari Ninde uhinga? Wowe. Ariko ubanza ufite iburo mu mutwe ryagiye Uri kubona njyewe rikihengeka, najya guhinga? rigakomeza rikihengeka. Baze Ngo twe ngo nahinze. tugahinga, reba reba, you see, nkahinga, uwo si Nikita. Ntabwo wahinga? Njyewe uyu Uhinga ni se we twabuze wahinga. iki? Inde uhinga? Uyu yakuze ahinga Nabuze iwabo. iki? Iwacu se urahazi? Ndakwiyamye. Wabwiye Iwacu ko ari ntabwo hazi. Nyamasheke. Ntabwo twahuriye ahangaha. Hanyuma se uba Waje muri kariya kazu unsanga kangana ahangaha. n'umusarani ariko utahinga. Naba nanjye, wowe se ubaye wowe uba mu Noneho se undi muhanda. umugabo uyu nguyu uri Wowe mu uba mu butahane muhanda. Byonyine reka nkubwire, iyo nzu ugiye gutahamo urayitahamo hoteli amaguru, zirahari. amaguru yasige hanze. Rata humura, Nyine urinjiramo hoteli amaguru zirahari, asigare shu, hanze. sibyo? Urayimwishyura. Rata, turajya muri hoteli kubera ko ufite amafaranga, sibyo? Bimukoraho Rata, nyine. shu. Rata Yavuze ko nabirebye. ari Si ushaka butware, ikiganiro kandi ako harya? nako ukibuke. Yavuze Ushaka ko ari njye ari ikiganiro? butware. Si ushaka ikiganiro rata? Ashaka Ntatubaze. ikiganiro. Natubaze nyine tumusubize, njye nawe Rata, reka twigendere, wowe nkubwire. usigare aha. Sha, ni ukuri biragoye kugira ngo umuntu aganirize indaya mwa Banyarwanda mwe. Ariko Reka nkubaze. Nawe Undi nawe uri ninde wakubwiye ko turi indaya? Bite? Bite? Ni byiza. Wariye? Oya, ntabwo nariye mani. Arajya se amafaranga yakuye? Sha, ndi kubona boss none hari bunyirukane Naba pe. none nta n'aba ari bubone nawe. Uzi ko ari ubwa mbere mpuye n'abakobwa beza nkareba noneho. Waje gutana amakuru cyangwa? Ese urabona ibintu biri burangire gute mani? Umva ukuntu biri burangire. Uri kunyisodeka no mu mwanya wanjye. N'ubundi erega n'ubundi Usika ako kantu n'uwanjye. kasaze N'ubundi we. erega n'uwanjye. Ni n'uwawe nyine, ese kari kunsanga niba ari uwawe. Ata, Wahagaze wowe hano, nanawe. wahagaze hano. Ese uri Harya ngo wambwiye ngo kumutegeka? kuri umunyamakuru witwa nde? Karanyiganye Ba gasiga Yohana. ibintu nasize. Hagarara hano, hagarara. Ko umukuru hasi umujyanye, ubwo ugiye kumubaza iki? Ata se warambwiye ko ari njye ari butware? Ni wowe. Ni njye nyine uri butware, nose kuri kujya guhagarara hariya kandi wagahagaze hano Niba se twegeranye. ashaka kunyegera. Ugomba rata guhagarara kugira ngo twiyumvanemo, Ariko sibyo? rero murimo muratuma Amaraso ntaza ari gukora gukururana. icyangenzaga, sibyo? Njye naje guhereza None se ubundi wabuze iki ngo ukore ibikugenza? Ngaho reka Wabuze iki? mureke mbaze. Wabikoze. Nta kintu yabuze, wavuye mu nzu imbere y'abantu. Ubundi kugira Kora ngo ibikugenza rata. Wabuze iki ngo ukore ibikugenza? Kavuke. Ese kuri kumukoraho Se kandi kuri yavuze ngo iki? Yavuze ngo iki? Tubaze rata. None ibaze kuko umuntu azajya aza guta. Tubaze. Iwanyu ni hehe kavukire? Iwacu ni Nyamagabe. Sha, birumvikana pe. Ubu waje ubu i Kigali barabizi neza ngo uri umuntu ukaze. Naje i Ngo Kigali gushaka amafaranga. None wabonye nta kandi kazi wakora atari Wowe ntabwo uburaya? nagutindana kuko ngiye mvugana n'ibisaza. Niyo mpamvu natakwibajeho cyane, nariye muganire. Rata we, kavukire ni hehe? Ni Sonatibe. Ndumva uri n'uw'i Kigali n'ubundi. Ngende uw'i Kavukire. Kigali. Ubu wabonye nta kindi kintu wakora? Nakora Aba mu iki? kazu kangana uku nguku. Urahazi se? Winjizamo umutwe. Urahazi, urahazi. Mbana nawe. Hanyuma se abagabo bazaga kureba mpari, uzi ko batari kubyumva. Dushatse kuvuga ko ari Cyangwa nanjye nabaga wakuzanye nakwiyongera hano. ukagira ngo. Dushatse kuvuga ko ari nanjye wakuzanye Warakoze hano. ariko nubwo nkurusha amafaranga, ariko warakoze. Amafaranga yahe? Aya mafaranga undusha? Vuga dore iyi mbwa se undi ifite amafaranga, vugana nayo. Ntiwongere kumutuka Ibaze- tudaserera. Suzi ibaze ko ni njye ukuri. Ntiwongere ibisaza kumutuka aribyo biryoshya tudaserera. ibintu. Suzi ko Yego. ibisaza aribyo biryoshya Pfa ibintu. kuba hari amafaranga rata. Okay, muvugane amafaranga yaje guhiga hiti ngo Ako ngo ashaka amafaranga. Byagoranye ni ukuri. Aya makuru rero boss wanjye yari yambwiye ngo indaya Urumva bosi we. Ese sindi umunyamakuru nyine? Ya. Ese ubwo ufite amafaranga cyangwa ntayo ufite? Cyangwa Ndayafite. bagutumye? Ndaya nyine bantumye Ubu guta. se ufite ayo uri bumpe? Uyobewe ko bakugirira ubuntu. Ah, wari Kandi naka aka ngaka se. nzagakubita. Kandi aka ngaka ubu nagakubita. Kumbi bamugirira ubuntu. Ntabwo Aka ngaka ubu tubikubwiye, turi nagakubita. kubyiganirira. Cyangwa ufite amafaranga? Njye navuze yuko uhumura nyine. Urayamere. Ndi bukugure. Urayama nyine. Turareba nyine uko tubigenza. Ese Murareba si kivuga ngo ndayaguha Nese sina- cyangwa se sinyaguha. Nese umuntu agura undi iki? Uraba utaziye hano Nikita ubugambo nkikundira gusa. ibisaza bakagira Uraba ngo utaziye hano ubugambo gusa. Wowe humura ndakugura. Nta umura kibazo. barakugura, ugendere ko bagukorera umuti neza. Ariko yarakugwa mu maguru. Kahibaze ni ukuri, ariko aka gakobwa kavukiye Gakobwa ikiro Kandi cy'ibishyimbo mu akanagakubita. Ariko ubundi wowe kuri kavukiye wazagahonda. Gakobwa irobo y'indagara nzibaho. Utamukoraho gutyo. Yegora sha, noneho tunagaterane. Gakorwe mu nyoni nyabutongo nawe. Kandi Wandaye. aka ndagakubita. Gakubitwe n'inkuba wakagabo. Wakubiswe n'agace ko nta n'isi. Winyegamaho. Ariko noneho we ibintu Uyu byagenze gute? Si ubu nabuye hano hafi ngo nkwereke. Oya, ariko Ukubita muzi ko umutwe turi muze muzi ko turi mudondagura. imbere y'Abanyarwanda. Byose Abanyarwanda biratureba. si ibyo biratureba. Harimo badukurikira. Ibyo ntabwo bitureba. Mureke nyine. Kora Ubonye ibyakuzanye njye nawe twigendere, umereze amafaranga. Wabuze icyo Kandi ni pay dukangisha before. Abanyarwanda. Uri kumva? Pay Hanyuma se ko Ni pay negereye amabuye before. amabuye bayafite ngo nyabateye. Nzi ko nari nzi ko hano ndi kumwe n'inda zo mu mahanga we muzi Pay nta before. Mongereza. Nose ntabwo twize duhagarara Pay- ahangaha si ubusa. Pay before. Ubu nta nubwo wumva ikintu nkubwiye, ndakubwiye ngo Yayishe nka se kwishyura n'imbere. Yego. Yashonse nyine gutya. Pay before. Ubonye Pay ubwanga kwishyura. Ariko ko numvishe ngo Icyongereza bagisobanura bahereye inyuma, kuki wohereye imbere? Twumvikane neza, tuvugane neza kandi ibintu tubigendanemo neza. Nimba wanyemeye ugomba kunyishyura. Turumvikanye? Kora ibyo ukora vuba hano rero Ngomba tugende. Manura icyo kintu cya hasi ho gatoya. Wandebye uri Agomba kumurebamo ibiki? Nyine agomba kukwishyura. Shaba, cyakoza pe ibintu Reba by'imikara nyine niyo agomba mpamvu abantu batabikunda. Reba agomba akakuboko kukwishyura. nari inzobe. Manura ibyo bikanzu byawe. Wowe se Agomba ko wowe se kukwishyura. kutamanuye? Rero tugomba kumwishyura. Wowe Sibyo? kutamanuye, nawe Sha. manura, manura. Mvira ku ijipo nawe wanguriye Nawe madamu. manura, manura. Nubwo waba watengeye sinjya nira, agomba kukwishyura. Sha, umva rero, reka mbabwire, sibyo? Ngiye muhumure, ndabagura mwese. Mwese ndabagura rwose, mwigira ikibazo. Rega njyewe nuko nanze no kubireka. Nawe reka Singiyi telefone imikabyo, mfite reka yatange. imikabyo. Singiyi, urumva iyi phone Siko umuntu byonyine. arenze. Urumva njyewe mfite amafaranga, mwigira Basi ikibazo. nakwemera. Sibyo? Ntarebe. Nimushake mwe muyifashe. Kanifotoremo agafoto Njyewe n'ubundi ndebe. ntaribi, sibyo? Mwebwe mwigira Sinagwa amashyari ngo binkora kuba murwane, tugura twese. sibyo? Hari phone nk'iyo ngiyo ufite, ariko nkanjye nk'umunyamakuru mba nyifite kugira ngo Twe mbashe dufite gutara itunge. amakuru. Ubwo rero muri makeya musabane imbabazi, sibyo? Mwiyunge, ngenda bagura, mwigira ikibazo. Amafaranga ushaka yose ndayaguha. Uzi nudukinisha. Bakinisha se gute? Turakuniga. Oya, nakubona se wowe waniga umuntu w'umunyamakuru koko? U Rwanda rwose Gusa rukurikirana. naguhereza. Ukani Uri kumva naguhereza, nakuniga, nakuniga se? Wowe Sinakuniga. buretse, uzi ko wagira ngo ni ubwa mbere ubonye telefone. Ngaho rero mwiyunge, musabane imbabazi, njyewe Umva ndabagura se nabi. ndaya we, wamfasha ukambabarira si niba ntacyo bitwaye. Nuko se niko basaba imbabazi? Hanyuma basaba imbabazi gute? Ariko wandaya we, undi imbwa niyo Nose usaba yaduhuza. imbabazi uri no kunuka, Okay, uri no gutukana. Okay, ngaho tubabarirane Gati, ibyabaye tubabarire. byose. Nta Reba kibazo. Abanyarwanda bose mwiteje kubera urusaku. Tubabarirane. Mwebwe mwiyunge, musabane Tube imbabazi. inshuti, sibyo? Ibyabaye byose musabye Byarangiye. imbabazi. Nanjye Nanjye zaza abagabo ndazigusabye. babinzanga umwe cyangwa n'ibintu by'uburaya tubivamo, twihangira umurimo. Kabisa. Dushake n'icyo gukora. Yego. Byaba byiza cyane. Kandi turakomeje. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero amakuru murayabonye, ndayabahaye, nakagaruka. Reka njye kwivura muze.